Guys, meze mute? Amakuru ya? Turagarutse nyine, Tony n'umukunzi we. Mukomeze nyine mudushyigikire, mukomeze mukande subscribe, share, comment, mudukunde kandi, sibyo babe? Mudukunde, mudushyigikire, mudukurikirane, muduhe support, mudukunde pe, mudukunde nyine. Reka turi abana babo, turi abana banyu, turi abakozi banyu, turahari ngo tubashimishe. Yego. None se si byo? Tugomba kubashimisha. Hanyuma nyuma y'uko rero mubabaje, ubu nongeye kugaruka hano, ariko nasabye imbabazi. Sha. Oya, nasabye Noneho iyo imbabazi. mbyibutse. Nasabye imbabazi. Noneho iyo mbyibutse mba nawe. Yari yaranze kumbabarira, ariko Guys. namusaba imbabazi. Uzi kubona umugore wawe ari ku muhanda yicuruza? Niba hari ikintu cyambabaje muri ubu buzima, kandi abantu benshi bazi ngo tubikora tubiziranye, ubu ntabwo tuba tubiziranye. Ubu njyewe byarantunguye pe. Abantu benshi nyine ntabwo bajya babyemera ko aba ari prank nyine dukora, prank nya prank. Natwe ntabwo tuba tubiziranye ubu, biri sérieux. Reka reka. Ibaze kuza uvuye mu kazi ufite ibindi bitekerezo, ukabona Shamurezi ari ku muhanda ndakariya kantu. Akantu yari yambaye mwarakabonye, abatarabibonye musubire murebe video. Uyu munsi mpise nambara Birababaje. Shimwa Yezu nyine. Gahunda nubwo itambara ibirebire kugira ngo ubone ko mba ndi mu Mana neza, ari kumuprankinga. So guys, uyu munsi noneho tubazaniye akantu gashya. Urumva ngiye guhamagara abantu banjye, ariko be uzi ko turahita dutandukana, ubucuti bwanjye nabo pe, burundu. Oya, ntabwo muri butandukane. Muri butandukane. Erega ibi ngibi bigufasha kumenya abantu uko bagufata cyangwa se uko ubanye n'abantu. Uramutse uhuye n'ikibazo ukakibabwira, bagufasha iki cyangwa bakumva gute? Nanone. Ibi nibyo bituma nyine umenya inshuti yawe ya yindi. Usemere kuki? Ukuntu rero ibintu bimeze, twateguye ibibazo cyangwa se ibintu nyine bikomeye byamubaho cyangwa nanjye bikambaho, tubibwira inshuti zacu, twumve ukuntu ziri bubyakire n'ukuntu ziri budufate. Hari n'ubundi busabe ari buze gusaba abatipe bagenzi banjye cyangwa se inshuti ze, urumva, ari bububasabe, turebe ko bari bubyemere. Kandi barabizi, hafi ya bose barabizi ko nkundana nabo, ariko turaje turebe ko bari bubyemere. Oya, barabyemera, barabyemera, baze bamfashe ku inshuti zanjye, bari bubyemere, baze bamfashe. Ubwo utaza kumfasha turahita dutandukana mu nshuti neza, ubwo yaba ari inshuti nziza? Sha, ibintu bibiriya byo bireke. Oya, mujye Tangira, tangira turebe. Reka mbere ku mukobwa. Nta kibazo. Ariko aragica noneho. Nta kibazo. Bo umukobwa ngiye kumuhamagara. Ni inshuti ye. Ni inshuti yanjye. Guys, ni inshuti ya Like, nanjye nyine ameze ndabizi. nk'umuvandimwe. Nanjye ndabizi ko ari inshuti ye. Byatanje, ariko ndabizi. Noneho ngiye kumuhamagara mubwire ko bibi wanjye yanteye inda. Oya, ariko uwamubesha ko atari wowe, ari uwundi. Atari ngewe, ari ngewe yavuga ati: "Ibyo se hari ikibazo kibiri?" Ese aho ngaho. Rero mubwiye ati: "Banteye inda," kandi bibanye ntabyo azi. Ibyo Ntabyo byiza. azi. None ubu ngubu yatangiye kunkeka, ariko ndimo ndamubeshyabeshya. Nkora iki? Mbwize ukuri, nkora iki? Shyira audio. Yeah, bravo. Tuze turebe. Arayifata se? Nayo gufata phone kwiwe ni nkanjye aha rwose, bayijugunye aho ashaka. Ntabwo ari bugufate. Allô? Allô? Oui, chouchou, bite? Ni Beki, waryamye? Hmm? Uraryamye? Ninde? Hmm? Ninde? Ni Beka. Hmm? Sawa, nuko nkoresheje iyindi nimero. Hmm? Niba mwohereje iyindi nime y'iwanje n'amayinite afise. Ngo iki? Ko ndakubwira ati ni uko nkoresheje iyindi nimero je y'iwanje n'amayinite mfise. Yabaye nimero yawe? Ntaco yabaye, nuko nta mayinite gusa mfise. Okay. Shamo meze nabi vraiment, ndaguhamagaye ndi muhira, ndakubwira ati je meze nabi ubu. Kubera? Uri hembe? Mu rugo. Uri mu rugo? Uri kumwe na ba mami? Baragiye. Aragiye. Umva, ja ku ruhande ndakubwira. Urazisha iminsi yaheze burya rero nagiye guhura n'undi muhungu. Urumva? Uwo mutipe rero turaryamana, mugabo ubu maze gukora test nsanze mfise inda. Umuhungu si? Twe cane shu. Oui. Nta muhungu ni uwuhe? Shana mugenzi wanje ari ngaho nyene, twarahuye, twari tumaze iminsi gusa tuvugana. Twari tumaze iminsi tuvugana ari mugenzi wanje, bigeze aho tuja kubonana, turaryamana, bwabo nagize ubwoba bwo kujya kubibwira Tony vraiment. Uribwira? Tony ujya muhungu dukundana. Umusaza gute kandi atari we wabiguteye? Nizo uwayinteye nawe ari aho, nahise noja kumubwira ngo mfise inda yiwe. Byancanze, sinzi ukuntu ndabigenza. Uri hehe? Ndi muhira. Tony nako uwo mutipe yitwa gute? Uwo muhungu yitwa gute? Nitwa Fred. Kwihakana? Shashaka kubikora kubera sindamwizeye vraiment. Eh? Oui. Urikunyumva? Eh, ariko uriko uravuga bukeya cane. Ndi kukubaza. Ushaka kuyitwara? Sha bibaye vyiza vraiment noyigumana. Bibaye vyiza noyigumana, ariko naho kuyigumana nurya na Tony nawe dukundana. Ese koko urashaka kubyara umwana nta kazi ufite, nta support, nta kintu, umurere gute? Reka none nk'ubu ngiye kuyikuramo naho ugasanga iranyicishije ndapfuye, nobigenza gute? Ukoresha nyine uburyo buri safe. Ntaco tuzovugana, ntaco basi nagenda ndebe uko tubonana. Nagenda ndebe uko tubonana, jewe nawe twicare tubiganire. Sawa. Ndumva ubwoba bunyishe. None se ifite igihe kingana gute? Ni umuntu mwabonanye ryari? Ni umuntu mwabonanye ryari? Naheze nk'ukwezi, haheze iminsi. Inda y'ukwezi? Ubu niho ndabimenya. Tubigenze gute? Reka ndaza guhamagara mu nyuma. Ndabona Esther aje. Ntabwo dukundana njyewe nawe ngiye gukatira. Guys, yo inshuti yanjye itumye agihangayika. Inshuti yanjye ihise ihangayika. Mama arashaka kuyikuramo. Oya ariko ni inshuti nziza. None se ubu Hamagara wa nyuma. Wa nyuma se ndahamagara nde? Uhamagara muzi. Ndahamagara iki gihugu. Ni ikigali cy'Imana kigendera kakayihamagara. Ni wa muntu muganira muba mufite ubugoryi mwese. Ikintu kizima muganira. Alo? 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 Mu rusengero noneho uyu yagiye gusenga. Yagiye gusenga. Abandi bo ni abakobwa. Hamagara umukobwa. Ndabashaka. Ay. Hello? Oui, chou bite. Iki? Bite? Ni byiza. Makuru. Ni meza. Se kuba waranyanze ngo hamagara ntumfate. Yego mana, bari ibibazo. Sigaye buri mu biki se mabuja? Byahise uretse kwiga. Ariko. Wamenya ariko. Wapi? Ni Becky. Inde? Tante. Tante? Vuga cyane nkumva. Ni tante. Oya se ubwo ko ntanakumvaga ko ari wowe. Wumvaga ari nde? Nahinduye akajwi kabaye k'abamisi. Wahinduye akajwi. Umva nkubwire wamamagaye turi kwiga niyo mpamvu nigeze ngufata. Ese mwigiraga online? Ari umva se nkubwira iyi. Nabizi ko kuva kera ariwe muntu twaganiraga ibintu byinshi. Uriye se ahubwo? Ndi mu rugo. Hari umuntu Ndahiberereye tuganire. Yego. Yego bana. Ahiherereye y'umucunga bakajya gusezerana najye. Jyayo ukinge. Mbwira. Umva nkubwire. Abizi ko kuva kera ariwe muntu twaganiraga utuntu twinshi kandi tw'ibanga. Ubu tuvugana mfite ikibazo. Ikihe kibazo cyo? Ndatwite. Nteye ubwoba. Urumva? Kandi inda ntwite si wa muhungu dukundana, ni y'uwundi muhungu. Uteye ubwoba we, uzi ko wanze Becky? Byihorere mfite ikibazo nanjye ubu ntabwo wabyumva byancanze. Umuhungu sindi bubone ahantu mpera amubwira ko ntwite, n'uyu dukundana nawe sindi bubone aho mpera amubwira ko mfite inda nabwo itariye. Ntabwo ari iya Toni. Ntabwo ari iya Toni, ni iy'undi muhungu. Mana yanjye. Kuyikuramo nabyo byanteye ubwoba, ndumva ashaka kuyibyara. Ndumva udashaka kuyikuramo? Yego. None se data wawe umubwiye? Ninde se? Esther. Ubu nifate mbwira Esther ko ntwite? Urumva nakwifata nkabwira Esther ko ntwite? None se ubundi sha ntawe utwite inzu ndahisha umwotsi Becky, ni ibintu uri kumva? Ariko byibuze nabanyiretse kuko ikiri ntoya, kwezi kumwe. Mbana wanjye rero Becky, mbwiye ikintu nanjye ubwanjye mfitiye ubwoba ko muri benshi ushobora kubanza uri kumva. Ari mama yisha yakiyahura. Yakiyahura pe, yanyica noneho ngewe wabimenye. Yanyica abimenye. Ndi kukubwira ngo nanjye nicyo kibazo mfite ko nshobora kuba mfite. Ariko nyine ntabwo kubyara n'abantu benshi ubona navanje wenda ari kumva. Ariko ikibazo kubibwira mama niho gutekereza noneho Becky wenda byoroshye byo. Ntekereza mama gusa kubimubwira. Ko wari usigaye kumva biramutse bigenze muri ubwo buryo. Nasumba igenze ne koko. Nyikuremo imitana nta kundi. Kuko nta hantu nahera njya kubwira Tony ko namuciye inyuma pe, yanyica. Nta nubwo umuhungu yakwemera ko arera umwana utari uwe, nta kintu namuburanye, ntarigeze na rimwe ntinyuka kumubwira ngo basi ndamushaka turyamane akabyanga cyangwa abyemere. Urumva naherayo kuko mbibwira Tony. Byibuze ngo mfashe mu rugo tubabwire ko ntwite inda yiwe, byagorana. Simbizi pe. Mbwiye? Mba ndabona esitajeri reka turavugana mu kanya. Ndabona esitajeri turavugana mu kanya. Ikigaragara cyo ntabwo inshuti zanjye zakwemera ko ntwara inda itateganyije. Yaba ujye kureba uriya mujama bigukora. Ubonye umutipe ukorera imbere. None. Wowe noneho ntuguhita aza no kukuyifatira. Ntuguhita aza no kukuyifatira. Ebyiri. Guys, murabibonye inshuti za Becky. Aranshutse. Murabona afite inshuti zitamutenguha ntabwo zagutenguha.